bo babihinduye babandi batabishaka impamvu bikubwiye ndabikurikira kandi mfite umwanya nkabinkabira babihinduye nkaho rwose iryo zina ryo indivijensiye ryabaye ikintu kibi cyandaro urumva nawe utabisimbuka batagira ngo hari icyo dutwikiriye niba ngombwa tuzanabikeneye tubabwire arabona agerageje kubabwereka mbabwire ibyari bihari urwo rugero kubaka za kiliziya kandi zarimo kuzigera zaguka zibana nyinshi tureke na Saint Pierre yonyine no hirya no hirya no hino kandi abakristu nibo bagenda bakora icyo gikorwa abarangije kumenya Kristu nibo bajye gufasha bataramumenya urumva igisobanuro ngiye gutanga nubwo ari muri zo ndimo zo hiriya natwe hano mu Rwanda hari abakristo batari abanyarwanda tutaraba abakristo hari abatuzaniye ubukristo mushaka kuvuga ko batitanze none se niki afashe amafaranga batereka mfashe abakristo mu Rwanda kubaka kiliziya wenda ya mbere n'urugero niki yaguraga ninde uzamuhemba ariko sutanatinze noneho icyo gikorwa cy'urukundo koze mu kwamamaza inkuru nziza Yesu Kristo niyo indulgence niyo ngiye ukore abantu bundi babyumve muri iyo sanse bibigira ibintu ntaga indulgence si ikintu kibi narabwe naho gozira cyane ariho n'uyu munsi ntago igeze zikura nyine ntago twabisobanuye ko birava kuri indulgence ntago zavuyeho n'uyu munsi zera cyariho turanagaruka no kuri bibire ya kiliziya turayigarukaho na indulgence zijyana nayo bire tuzabigarukaho rwose tubigomba niba ngombwa dushake n'abashumba badusobanurira kurushaho ariko noneho reka tugaruke aho ngaho Luteri ntabwo yigeze rwose ashaka kuba muri kiliziya gatolika na rimwe nibyo yanditse ntabwo byari bimwe ntabwo byari bibi ariko habaye iki habayeho ko i Roma papa n'abashumba bashatse kumugarura mukuri mukumvira kiliziya mukuba bahindura ibintu ariko mu nzira nziza mu buryo yagiye rero avuye muri kiliziya gatolika nibwo ibintu byose byahindutse ariko nabwo yashutswe n'abantu na amateka umuntu yakwisomera Luteri yashutswe n'abantu bamushyigikiye bari bafite ibikingi mu Budage nabo bashaka kwigomeka mu by'ukuri bavuga bati kiliziya ntabwo dushaka kuyumva iradutsikamira ntabwo dukora ibyo dushaka ushaka kurongora umugore wa kabiri ushaka gutsikamira abakozi cyane cyane naho ngaho oya ni amateka birazwi gutsikamira abakozi gushaka kurongora umugore wa kabiri ibyo ni zimwe mu mpamvu zatumye bamushyigikira bati reka twigumuraho dushinga ibyacu barabanje bayigumuraho bucece noneho bijya hagaragara reka rero Loizi nawe Kayumba ibyo tuzabigaruka tuzabigirira umwanya no guhanga abantu batajya mu gihe tugaruke ku ngingo tutararenga uzi ko turi mu mwaka wa yubire turimo twizihiza imyaka 125 kiliziya igeze mu Rwanda ariko twibuka n'imyaka 2025 kiliziya y'isi yose ibayeho wala none se uraba muri kiliziya ya mbere yabayeho muri iyo myaka yose ujye mu ya Mukamana atangiye mu mwaka w'2000 ujya mu ya Celestine ntuza akavuga imana kwerejwe n'imana noneho icyo rero nicyo kibaye ikibazo niyo mpamvu tugaruka kuri rya jambo tuzajya tugenda tunyarukaho ko nishimiye kuba ndi muri kiliziya yashinzwe na Yesu Kristo imaze imyaka 2025 tukaba duhimbaza ibyo byose byandurije nsa tuzabigaruka n'amasoko yego twabivuze ko yatagira ubitinda ko tuzabashakira umwanya rwose ariko reka tugaruke kuri ako kantu iyo kiza imyaka imaze imyaka 2025 harahandi tuzagusoma nitubona umwanya Yesu Kristo avuga ati genza abandi koma namwe kugeza igisi zarangira Kayumba dufashe umuntu avuye muri kiliziya impamvu ze ziba ari izihe usesengure hari impamvu sosiyali cyangwa z'imibereho cyangwa z'imibanire cyangwa z'imyumvire tubanze tubisesengure aro izigeze kubikomozaho nabayo ndaradufasha ni kuki umuntu ava muri icyo kintu muri iyo kiliziya ya Yesu Kristo ifite referanse Yesu yashinze intumwa zirazwi biranditse uko ivaniri yakomeje umuntu ava ati mvuyemo kandi yavamo kuvamo nanabyemeye rwose nagende ahubwo akaza ajye asenya bya bindi byabayeho imyaka yose urakoze ibyo uvuga birumvikana ariko nk'uko twatangiye tubiganiraho dufite ishema turanezerewe turishimira ko turi abakristu gatolika kandi twizera ko iyo kiliziya yatangiwe na Yesu Kristo ariyo tugendera abo bantu rero nk'uko na mbere nigeze kubivuga nawe wari ubivuze ngo Luteri ajya
gushyiraho ya mahame 96 icyo gihe yashakaga guhindura ibya kiriziya ashaka kugira ngo bamwumve aheraho ngaho rero uyu munsi wa none iyo umuntu aroyizi yavuze ngo nange navuye muri kiriziya gatolika ngo uyu munsi nashyizeho itororero ryanjye mu nkurikire nawe avuye mu nshingano nange ndamutse nibeshye se kibi anyuzemo nange naba mvuye mu nshingano numva rero ko tugomba kugira ubwisanzure twahawe na Yesu Kristo tukamuvuga nk'uko ari abataramumenya bakagiraho amahirwe yo kumumenya yaravuze ngo ngiye gushinga kiriziya wabivuze ngo ajya kuyishinga yibwiriye Petero ati niwe nubakiyeho uyu munsi wa none arizi iyo hagurutse ukavuga ngo jyewe nshinze kiriziya ubwo urumva utari uhinduye bya bindi twagenderagaho byanditse muri Bibiliya yacu ntagatifu kuko icyo gihe ububaye aroyizi wabyawe na kanaka na kanaka ariko twibuke ko Yesu Kristo twebwe dukurikira kandi twishimira kuba bakatolika bujuje ibyangombwa tutanyura ku ruhande dufite fieri yuko twemera indangagaciro hari ijambo kuba twabyita nk'umurage umurage Yesu yadusigiye nibyo ni umurage buriya muri kiriziya gatolika niho honyine ushobora kumva ngo Yesu yakoze iki ngo nimuramuka mugikoze muzaba munyibuka abandi bagenzi bacu iyo bagiye gusenga bashobora no bashobora kumara nk'amezi cyangwa n'umwaka batarabikora ariko buri misa muri kiriziya gatolika misa yose ibaho muzi icyo twita isakramentu rya ukaristiya ubwo nagira ngo wenda nzanimo n'amasakramentu yose oya ntacyo tuzayagarukaho wabivuga muri rusange ariko ku masakramentu tugenderaho ibimenyetso Kristo yaduhaye ibyo bimenyetso Kristo yaduhaye yes na amateka tutajya dusiga inyuma ahubwo duhora tugenderaho akaba ari yatwubaka mu kubaka kiriziya ya Kristo umunsi wa none rero umuntu ugenda yavamwo akanga kuyakurikiza urumva ko ari amera nk'abandi bagenzi bacu bashyizeho amahame yabo nabo batangiye gushyiraho amahame yabo yihariye babyita gutana nge numva rero abo baba bagiye batana yego bavuye ku ijambo rya Yesu ubu koko ibintu byanditse muri Bibiliya ntagatifu ni ibintu byiza cyane wenda dukurikije n'amagambo amwe aba yanditswe nika nsome kwa kantu kamwe konyine aho nakomeje kuvuga nk'ahibanda hano muri Matayo 16 umurongo wawo wa 18 haravuga ngo noneho nkubwiye ko uri urutare Yesu arimo arabwira Petero arabwira Petero kandi kuri urwo rutare nzubakaho kiriziya yanjye n'ububasha bwo mu kuzimu ntibuzayitsinda urumva iryo jambo uyu munsi wa none aroyizi we turi kumwe yuramutse uvuze ngo ushyizeho kiriziya yawe ubwo witandukanyije na Yesu ahubwo uragenda ubeshya abantu uri kumwe na Yesu kuko usoma Bibiliya ariko hari amategeko yawe ushyiramo atandukanye nayo Yesu yaduhaye nasabaga rero ko tekereza utaragenda nagiye nshinze indi kiriziya itari ya yindi iyo Yesu wahaye Petero ndayishinze noneho hari n'ikintu utarimo kuvuga singarukiyeho mfite n'umwanya nihaye ibyo nagombaga kubigeraho urazi kubigeraho ntibigarukiraho ngaho ushinze kiriziya ariko hari n'umwanya nshakamo
icyubahiro nshaka mu rwego runaka akaba ari giye ujya heading cyane urumva rero ibintu wamenye Yesu Kristo akwiye kwitondera akwiye kubyitondera cyane aroyi na Jean Pierre gatoya kuri ako kantu ububasha aroyizi yashinze itorero cyangwa imyumvire idini ni ibindi bintu yiha twavuze ko kirizi ifite ahishingiye aroyizi arahaguruka akiha uburenganzira ubwo burenganzira yihaye n'ubushobozi nta hantu abikuye abikuye mu kirere uzamukurikira ntabwo yavuga ngo akurikiye Yesu Kristo tugenderaho ahubwo abakurikiye wa wundi wa muntu n'amahame mwabagabo mwe mwembe ho mugeze uravuga utumuntu yabyihaye hari amajambo bakunda kuvuga hanze hana abanyamakuru mu biganiro bindi bisanzwe ko umuntu ari generali autoproclamé wo muri kuvuga ko umuntu ari bishop autoproclamé pasteri akabyiha rwose ejo akiha aho ni wisigeze rwose akanabiha n'umugore we ariko burya rubwa bya agagende wenyine n'ubundi ejo akaba potre murashaka kuvuga yuko abari autoproclamé niko bimeze ahubwo utuboneye rwose tukiraho ngaho ijambo rijyanye nabyo mbibutse ko nitujya wenda nituramuka tunabajije ni morale RGB ayo matorero wumva tyo arahiza mbabariye kumubona akoresheje izina rye gushinga we ntashye ntizenda kurishinga yagiye kubikora amahame ye agendera kuri Aloyse niyo dini rye rigendera kuri we yes. niwe n'umugore we ntago bazavuga ngo nibyo abantu niyo yagiye kwigisha abantu bavuga ko twatangiriyeho bavuga ko ari kanaka nyirito abumvise uko yasizwe amavuta ayasizwe nande urumva reka wumva ikindi kintu gikomeye cyane ngiye mbonamo kwikuza cyane mbona hari ikindi kibazo niba uri intore y'Imana ko bibiliya tuyisoma cyane abahamagawe n'Imana ko bose tubibatwereka ko nta n'umwe tubona avuga ngo ngiye mumenye ko Imana yansize amavuta gutyo gutyo utoporokarame wumvise na padiri ati ivuga mu kiliziya buryo na musenyeri atajya yivuga aravuga ari ibyasiri na padiri mwihorire njya no kuri Paul yaravuga ati mudusabire agasaba isengesho abayoboke ba Yesu Kristo aza gaciro kabayobotse Yesu Kristo ntagafata we kandi rebe Paul yivuganiye nawe yivuganiye nawe aramuterura aramuhindura ariko ntigeze agira wabikangisha nta numwe nta namwigeze avuga ngo shango mumenye sha ko nahuye nawe ngo mwibuge nibonane nawe ngo ntago ngo kandi ngo muzamurebe agaruko yigisha yeze amaze kumubonekera hari nababyitwaza burya Paul yagiye Yeruzalemu guhura na ba Petero na ba Yakobo ibyo yagiye kandi nawe arabivuga ajya kwiyerekana ajya